Aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana, ni mu mudugudu wa Rugarama mu kagari ka Rwesero. Mu rukenera rwa mu gitondo humvikanye inkuru itari nziza, aho umugabo uri mu kigero cy'imyaka 43 yatangire mugenzi we ari ku muhanda maze akamukubitiwe mu mutwe, maze bikaza kurangira yitabye Imana. Atoranino suri mu kigero cy'imyaka 39 yiciwe mu nzira n'undi mugabo witwa Naganda Jean Marie Vianney uri mu kigero cy'imyaka 43 y'amavuko. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo Ntaganda yazanye ibuye mu gikapu maze ngagasanganya kwigindaraho yicaye akarikura mu gikapu akarimukubita mu mutwe, bikaza kurangira uyu mugabo ajyanywe mu bitaro by'akarere ka Nyanza. Ariko ngakihagera uyu mugabo ngo yahise yitaba Imana. Uriya muntu nyakwigenderutse aho yari yicaye yari yicariye k'uyu mugabo ucuruza inzoga, yicariye ahantu mu gasambu. Umugabo rero amuturuka inyuma afite itafari mu mufuka, umukubise araza amuturuka inyuma andi ari mwasa, itafari rihita rishwanyuka. Imaze gushwanyuka undi nawe arangije atari komana ati umuntu nyishe ati nta nubwo muzi atasi buko komana tubanyiciye iki. Ubwo nibwo ba umuntu yahise arambarara, turahamagara turaheba kumva ngo ari ahumeka, ariko tukabona twebwe atari muzima. Asanzwe ari aho aricaye gusa ahisamo amukubita iryo tafari ubwo urareba ugasanga yaramugiriye neza. We ntakwiye n'ubwicanyi bubi agahita apfa nyine ejo baramuhambye, ko ari hano mu nteko ntibaramuhambye ngahibaze kuko ese ubwo urumva arakoze ibyiza mwana. Nubwo hari bamwe mu baturage bifuzaga ko ngo uyu mugabo ukekwaho kwica mugenzi we nawe ngo yagakwiye gukorerwa nk'ibyo yakoreye mugenzi we, gusa ariko leta y'u Rwanda yamaze gukuraho iki gihano icyo kwica. Bavuga ko ngo bimaze kuba umuco kumva umuntu kwica mugenzi we nta kibazo bitwaye, ibyo basaba leta ko ngo yagira icyo ikora maze ngo umuntu wambura abandi ubuzima nawe ngo akajya ahanirwa urumukwiye. Turasaba yuko umuntu azajya yica undi yamara kumwica nawe bakaba arengana, ubu yaramurengana. Niba umuntu akwanga aragutegera mu nzira akakugambanira abantu bakamwica, butabera icyo twagusaba nyine nuko yahanwa nk'uko natwe nyine uwacu amwishe. Urase ko nta n'icyo twamukuraho, ntasambagira, ntahantu agira, n'umugore we afite ajya guhinga iwabo. Ibi bintu nimutabirwanya byo kurwanya akarengane abantu bazica abandi bantu. Ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV avugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Busasamana Bizimana Egide, maze atubwira byinshi ku by'iyi nkuru y'akababaro y'uyu mugabo wafashe ibuye maze akarikubita mugenzi we maze bikaza kurangira hasize ubuzima. Gusa ariko yemeza aya makuru avuga ko ngo uyu mugabo witwa Naganda Jean Marie Vianney yamaze gushyikirizwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB, naho ngo umurambo wa nyakwigendera kuri ubu ukomeje kuruhukira mu bitaro by'akarere ka Nyanza. Wakoze twagize ibyago mu murenge wa muturage witwa Ntaganda mu kagari ka Rwesero, yakubise itafari mu mutwe witwa Gatorano. Witwa Gatorano yaje kugejwa kwa muganga ku bitaro bya Nyanza nyuma aza kwitaba Imana. Atangwa n'abaturage kugeza ubu nuko witwa Ntaganda wakoze urugomo yari yasinze, asanga witwa Gatorano yari yicaye amukubita iryo tafari mu mutwe. Ntabona nta yandi makimbirane yari asanzwe cyangwa se ibindi bibazo yari asanzwe mu rugo rwa cyangwa se mu mibanire yabo. Gusa ubu turacyategereje iperereza ririmo rikorwa n'ubugenzacyaha kugira ngo tumenye mu by'ukuri icyamuhaye icyo ari cyo, kuko uwakoze urugomo yari afashe asikiza ubugenzacyaha. Icya mbere tugomba gusaba abaturage kinihutirwa no kugira ngo tubashe kurwanya ubusinzi, kuko nk'uko binabivugaga amakuru atangwa n'abaturage n'uko umuntu witwa Ntaganda yari yasinze. Gusinda rero umuntu agasinda akora urugomo, agasinda yambara ubuzima mugenzi we, ni iki usabye ko ari icyaha gihanwa n'amategeko? Icyo cyaha yakoze ariko n'umuco mubi usindwe bituma abantu bakora ibyo batatayeho gukora ni ikibazo. Niyo mpamvu rero nabwiraga yuko dufiteje inama y'abaturage bose, murama ntabwo ari washyingurwa aje gukomeza gukorerwa isuzuma kugira hagaragazwa icyamwishe mu by'ukuri. ariko mu ejo dufite inteko y'abaturage tuzaganiza abaturage kugira ngo tubasabe iyo myitwarire mibi bayireke, cyane cyane iryo sindwe riganisha kuko abantu bakora ibyaha birimo n'urwo rugomo
binatuma ariko n'imiryango yabo n'ingo za mu gikuri zidindira mu iterambere kuko ariko kugira ngo itabe umurimo w'abajya mu nyakwigendera agatorano Inosa Tabyimana afite imyaka 39 asize abana batatu bakiri bato mu buzima bugoranye cyane bwa gikene nibwo uyu mugabo yarasanzwe abamo we n'umugore we ndetse n'aba bana bagera kuri batatu bigaragara ko bari bugarijwe n'ibibazo by'ubukene dore ko kugeza amagingo n'ikibazo cyo kumubonera isanduku yo kumushyinguramo kigikomeje kubingora abahizi nyakwigendera agatorano Inosa wishwe ateyiwe mu mutwe Imana imwakiri mubayo iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samsoni aha ndi mu karere ka Nyanza ndi mu ntara ya Majyepfo ni muka Musoni Beyata utuye mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge mu mudugudu wa Kagunga urimo uratabaza nyuma ya hinzu yaramaze imigihe gisaga umwaka isenywe n'inzego z'ubuyobozi biturutse kuba ngo yaranze kuba haruswa nk'uko asobanura uko byagenze kugera inzu y'ishobore kuba yasenywe Njyewe nagiye kubona mbona kwa gatatu w'iki cyumweru gishize mbonya timo y'akagari n'iy'umurengeraje barambwira ngo sohoka mu nzu ngo iyo nzu tuyisenye nabonaga nta handi mahitamo kuko numva azakuri byakuri inzego nyinshi narasohotse ibintu byose babishyira hanze barangije nyine barasenya byose babikuraho nanjye mbibona nisanga ndi hanze bakubwiye ko ari iki gitumye bagusenyera bw'inzu yari hamaze igihe kingana gute bambwiye yuko ngo basenya akajagari uko nagerageje no kubabaza ati basi niba munkura mu manege kamukana ni mu manege kam nanjye mu mpe 90 nanjye gukodesha bambwira ko ari akajagari ko bibaswe mu kajagari yari imaze igihe kingana gutinzu yawe mu kwezi kwa 9 yari kuba yujuje umwaka nicyo cyeka cyaba cyaratunye bagusenyera kandi mujye muri aka gace nkuko duhari nubundi izindi nzu ziri no kuzamurwa nabyo bigaragara ko ari akajagari yego nzu zirazamuka buri munsi nzu zirazamuka ko uyu mudugudu ngumaze mu myaka 12 inzu zizamuka ni nyinshi niba abandi babufite bakabutanga ariko nge ntabwo nari mfite bari babizi niyo mbirebye mbona ko zikora kubera yuko ni gute se bansengera inzu imaze umwaka umaze ukwezi kumwe bakayihagarika ikagumaho abari mu bipangu bakubaka zikazamuka zikarekeraho umukire akazamuka umukene akaguma hasi njye naramanose njya ku murenge barambwira ngo akajagari kemeye kuva nubwo kamara imyaka 10 ngo ari akajagari ngo ahubwo ngo nitubone iki cyo kugufasha ngo ari nka VIP cyangwa niki ngo tuzagufasha ariko ni nzagiye ntago njyewe meze neza kuko ahantu ndi n'umuntu wambwetezana ibintu bya byansanze hano saa 2 zarangiye mbe ngiye kubikubikira ubundi ushake uko wabaho ushake imibereho ushake uburyo cyo wabona amafaranga gukodesha inzu Bamwe mu baturage kandi batuye muri aka gace bakomeza bagaragaza yuko atari iyi nzu yonyine yubatswe ngo dore ko n'ubu ngubu izindi nzu zikomeje kugenda zirushaho kuzamurwa nyuma y'uko basenyiye yamuka Musoni bakagaragaza ko harimo akarengane iki kibazo konto nyumva inaha numva ko uyu muvandimwe ngo baje iyi nzu yarayimaze mu mwaka yubatse kandi ari umuntu utishoboye utagira epfo na ruguru noneho ngo baraza inzu barayihereka mbarandi ngo makimbirane bafitanye ariko nge ntago nyazi afitanye n'abayobozi noneho ngo baraza barayihereka nyirabayazana n'abayobozi bo hasi bafitanye ikibazo ibi byihishe ahubwo kandi ubu bari kumwakaruzwa kugira ngo bamugeze andi aheza ari uko bamanje kumurya babona adafite icyo kujya ngo bamurye bakaza kumukorera ihohoterwa nk'iri ngeziri inzu nta n'umwaka zizanamara none inzu imaze umwaka umwe n'igice bazubatse bari babanze kuzisenya kera none gusenyera umuntu wamaze imyaka ibiri ikintu cyagombye gukorwa mu basenya umwe zose bazisenya zubatswe nyuma yiwe njyewe nicyo kintu numva cyakora umurenge wa Nyamirambo ko ari munini inzu nizuba ku munsi kuwundi ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirambo kuri iki kibazo ntibyadushobokera gusa iyo bizo kudushobokera twari kumubaza icyaba kiri gutuma n'ubundi bamwe mu baturage bakomeje kugenda uko bwije n'uko bukeye bazamura izi nzu niba inzego z'ibanze zitareba iby'iki kibazo Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo Ibirombe biri muri aka gace gaherereye mu kagari ka Kagugu mu murenge wa Kinyinya ngo ibyinshi ntago bipfundikiye bityo abana baba babyeyi bagenda bagwamo ngo umunsi ku munsi ikindi kandi ngo nabo ubwabo nubwo ari bakuru ngo bakagenda bahavunikira iyo bari kuhaca mu masaha akuze y'ijoro turabufite kuko na mukanya bari bahagaze hariya nyine cya tubona gisa nkaho kiyashije dufite ubwoba ko nabahagaze hezi bashobora kugwama ubona ko biduhangayikishije nk'abantu bafite abana hari biba birimo ibinogo birimo amazi nk'abana bidumbaguza hari ahepfo hepfo gatoya usanga biteye ikibazo ko abana nta mutekano wizewe waba uri hariya ngo ni hafi n'imirima
kandi abana baza kuba muri saha bashaka kuba baza bari kushunwa ngo bacukura abana bakagwamo ugasanga imvuze kumenya kuba nyinshi cyane cyane y'imvura igwa aha hantu ibirabyo bo byose ryahuzura amazi biruzura none bikadende none habana bakajya baza kubidabadabamo niba ari kudabadaba twebwe rero iyo duhari iyo twaturiye tugira ubwoba umwana yamanuka twamubura tuti yagiye kudaba kuko abana bajya bagwamo ubwo ni ubwangu ubu ni ukubera ko ubu ni izu yari imvura ibi byose hose duhagaze ntago habona abari amazi ngo dore ko nta n'igihe gishize umwe mu bana yituye muri kimwe mu birombe biri muri aka gace agahita asiga ubuzima nk'uko aba baturage babigarukaho hari umwana wapfuye hari umwana sinumwe nyine ni ikibazo nese aherutse kuvamo umwana reba n'uriya muntu arahaguye ubwo si ibyo byose si ikibazo kiduteye imbogamizi bakomeza bifuza ko ngo ibi birombe byacungirwa umutekano cyangwa se ngo bazajya bamaze gucukuramo imicanga cyangwa se amabuye bakaba bajya bahita babisiba babisiba bakabihafura ko mwatubwire ubuyobozi bukadushyiraho ubwirinzi ni byiza ariko bashyireho ubwirinzi turebe ko natwe badufasha bashyireho n'umutekano impungenge zirahari ariko icyo twifuza nk'ababyeyi ni uko cya kirombe ukurikije ukuntu giteye n'ukuntu ari hafi n'ivomero ubona cyakwiye gufunga ubwo rero ni ukuvuga ngo bose mutugire neza iki kirombe cyakorerwa ubwirinzi kigakorerwa uburinzi bukomeye kuko n'abana bacu bashaka kuzashiriramo uruhande rwa Havuguziga Charire ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinyinya yatangarije BTN TV ko nyuma y'ibyumweru bibiri iki kibazo kiraba ngo cyamaze gukemuka ibi birombe bikaba byamaze gusibwa saha gusa hagaragara ibirombe biba bidasibye nyamara barashoje kubikoreramo imirimo yabyo dore ko n'umutundi duce tugiye dutandukanye naho hagaragara iki kibazo bityo mu gihe cy'itumba imvura igihe iba ari nyinshi bamwe mu bana bakagenda bahatakariza ubuzima aribyo aba babyeyi bavuga ko mu gihe nta gikozwe n'ubundi ubuzima bw'abana babo buzakomeza kugenda buhagendera nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.